Ali wagarutse muri groupe yawe iri muri Kiyovu Sport uri hejuru uri gukina niki niki cyabaye kuri Ali? Ni ibintu byiza kwanze shimira abatoza babangira ikizere bakamereza umwanya wo kongera kwigaragariza abakunzi banjye n'abakunzi ba Kiyovu. Ni ibintu byiza kabisa ndabishimira cyane Imana. Ali wari umaze iminsi udakina muri Kiyovu Sport ari kugarutse nyuma y'iminsi mike urongera ufata umwanya uri kubanza muri gukina, ni iki cyagufashije Ali kuko ntago bisanzwe? Bo icyo navuga cyamfashije cyane ni discipline. Gusanga ufite discipline ukumva ko ukwiriye gufokasinga cyane ku kazi. Ikindi ni abatoza beza bashobora kuba na bakubona bakavugaho ukuntu umeze bakaguheza icyizere bakakumvisha ko uko wari umeze ahubwo uri burusheho bakaguhereza imyitozo myiza. Ibyo bintu ni mu bintu byamfashije cyane. Wagarutse cyangwa se wongeye kugaruka muri groupe yawe ya Kiyovu Sport usa naho umuntu yavuga ko wari wiyongereye ibiro, hari imyitozo iri individual ukora, unatubwira ubundi discipline mu mupira w'amaguru yuba umuntu avuze discipline ni iki? Nibyo nari niyongeyeho ibiro byinshi. Urebye bwa mbere duhura wabonaga ko I'm too heavy, ariko nkuko mbikubwiye discipline nicyo kintu cya mbere, ni ugukora cyane ukaruhuka, ibintu bimwe na bimwe ukagenda ubireka, yaba kujya mu ma club night clubs, yaba kujya kumara igihe kinini utaruhuka, yaba kuzerera cyane ugasanga ugiye hehe sinzi hehe, ibyo byose ukabigabanya, imyitozo ukongera after every training session kongeraho iyawe ku giti cyawe kandi ukabikora n'imbaraga cyane n'ubushake. Ali sofa iyi groupe ya Kiyovu Sport nicyo wayitubwiraho ni groupe itandukanye n'iyo mwaka ushize? Iyi groupe ya Kiyovu ikintu cya mbere nayikubwiraho nuko ari abantu bari very talented, n'abantu baguhereza imbaraga nawe zo gukora cyane, kuko every day every training haba harimo challenge, haba harimo umwana ubona ko ari icyo ashakisha aguhereza challenge, yaba muri imikinire, yaba guhagarara mu buryo nawe ujya muri every training session wumva ko nta kosa wakora kuko bakugaragaza nabi. Ni abana bari very talented. Nayo yari very talented, ariko bo urabona abana bato hamwe n'abantu bakuru imikinire yabo kuri training iratandukanye. Umuntu mukuru hari igihe ashobora kuza ka relaxinga agakina kuko n'ubundi muba muzi ubushobozi bwe, ariko umwana we abashaka kugira ngo agaragarize abatoza icyo ashoboye, n'abatoza nabo baba bamusaba abagaragarize icyo ashoboye kuko ntabwo baba bazi strong points ziwe. So ku myitozo usanga buri kanya umwana abashaka kugaragaza ikintu gishasha. Ni challenge. Abatoza babasabye iki muri uyu mwaka? Ubuyobozi burasaba iki ekipe ya Kiyovu Sport? Iyo muganira n'abayobozi babasaba iki Ali? Icyo nakubwira ku bayobozi hamwe n'abatoza, abayobozi ba Kiyovu njyewe icyo mbaziho ni abayobozi bakunda intsinzi, bakunda kugira ikintu batsindira, yaba ari igikombe, niyo harimo gap ubona ko batakitse imbaraga bagutega igikombe, bagusaba igikombe. Then ngarutse ku ruhande rw'abatoza bo urabazi, yaba Jabil, yaba Coach Remesha, ni abantu baryoherwa intsinzi, ni abantu bazi ibyo bakora. So ntabwo bagutoza ngo ubahe negative results, babumva ko buri kintu cyose wabahereza positive kuko ni abahanga cyane. So target zabo ni ugutsinda yaba shampiyona, yaba igikombe cy'amahoro, yaba igikombe cy'intwari nk'iki turimo gukina, ubona ko ibintu baba bari kugusaba ari ibintu biri positive. Ali uva muri ekipe ya Sport wavuyeyo uri umutitireri ukina, ugeze muri Kiyovu Sport nabwo ufata umwanya uri gukina, abatoza bakubwira ko côté fort ni he ufite imbaraga, ni he uri mwiza? Abatoza maze gutozwa n'abatoza bane kuva nava muri Sport kugera muri Kiyovu, ariko bose icyo navuga hari bimwe na bimwe bahuriraho, hari ni bimwe na bimwe banyereka ko bongera kumereza icyizere ko mbishoboye.
cyane cyane imbaraga zanje zisanzwe zo kuba ndi very strong fite game reading kenshi ndi very good in the air that is mu mpire mu kirere na timing yanjye usanga ari nziza so urebye benshi usanga ko baba bafitiye mikizere muri ibyo bintu ko nabikora neza kandi ukumva ko baba bankeneye ko nabikora neza as a central defender uretse ibyo ngibyo ufite ni iki baba gusaba ko wongeramo imbaraga wowe benshi urebye bitewe n'ukuntu ndi very heavy kenshi y'umuntu ari very heavy and strong ntabwo nayita speed nayita agility niko nayita ni nk'ubu sharp yeah kuko speed urebye my speed is okay speed yanjye nakitwaye ariko habarimo kubera umubiri uba uri munini cyane nibiro so bakongera izo training za guhereza agility mu buryo ushobora gutaninga left right mu ma second amacea bitakujyanye kugira ngo ube slow ya bose urebye bagenda babingera then ikindi aba bagenda banyongeramo ni game reading ku game reading each and every game ibifite ibyayo bitandukanye match mugiye gukina ibitandukanye niyo mwakinye ubushize so bagenda bakubikwigisha kugira ngo base ku mastering ya Ali aba barutahizamu bamaze kuguha akazi sofa nibandi kuko wahuye na benshi ariko abo nka babiri batatu wa mentioning baguhaye akazi nibandi barutahizamu hano mu Rwanda bafite barutahizamu beza cyane yaba aba half 10 yaba aba half 9 bose usanga ari abakinyi beza ariko bitewe n'ubu na strong points zanjye ukuntu nizi kenshi usanga nabwa nakazi kenshi bamereza kuko washwa kuba waramutse na maybe utari muri form neza ariko iyo meze neza urebye ni nk'umwe tu ni nk'umwe wigeze kumereza akazi match ya mbere rakanyongera match ya kabiri ndavuga uyu rutayizamu kabisa numva ko ari giye usanga ari nka match kigeze gukina n'umu rutayizamu bita Alex ubu ngubu ngiyango ari muri yes ashobora kuba ari muri AS Kigali tuzize gukina match tuyivamo twese twavuye amaraso ahantu hose kandi umva ko nawe nabwo akiki intege gukubita kudoginga umudoginga he's strong in the air he's strong with the ball he can shoot he can run so navuga ngo niwe yangoye muri kabandi usanga abandi usanga nacyo batwaye bara bisanzwe hari undi rutahizamu kuko hari igihe ubushobora kuba ufite imbaraga ushobora kugongana muri duel ukaganya umupira ariko hari n'abandi bakinnyi baba bafite amayeri hari abafite amayeri adasanzwe mwahuye sofa duhura nabo ariko buriya gukina muri axe ikintu cya mbere n'abatoza mbashimira icyo bagiye banyigisha is game reading kumenya uyu muntu niba afite speed ndamudefendinga gute niba ari very sharp ndamudefendinga gute so ibyo ndabishimira abatoza ko ni ibintu bimwe bahora banyigisha na no iyo tugiye guhura n'ikipe barambwira ati uyu nguyu ushobora kutamuza ariko twe kuntu muzi n'umukinyi uri very very fast so uyu mukinyi ari very fast iyo wumvishe umutoza byakubwiye you have to calm him down kamwima your space yo kwirukangiramo so yes n'abakinyi beza bazi kwiruka bazi gushota bazi gukora runs ariko kenshi usanga bitangora cyane kuko I know how to read their minds. Alo utangira gukina umupira w'amaguru watangiye uri myugariro cyangwa se wahinduye position? Natangiye nkina muri number 6 nari mu midfielder holding midfielder. Yeah, icyo gihe mutoza nakinaga no kuri kabiri sometimes ariko icyo gihe umutoza umuntu umukinnyi wo muri axe yigeze kubona red cards. So biba ngombwa ko nsubira muri axe kandi nitwaye neza iminota hafi 45 maze kwitwara neza arambwiye ati ufite ubushobozi bitewe n'ukuntu uri very strong uri muremure ufite ubushobozi bwa kina muri axe neza cyane yeah so nibyo icyo gihe tuba defender gutyo yeah nabaye defender biri profession ariko iyo ndi gukina ama ibintu bisanzwe ari gihe bashobora kunyinisha bitewe na ariko mu buryo buri professional nahise mbona ko ibyo umutoza ambwiye ari byo kuko nanjye akazi kagiye kagabanuka kuri njyewe ugasanga hari ahantu niyumvamo cyane mu buryo nshobora kwakina neza nkarangiza minota 90 nkavuga wow I played a good game
Ali uva muri Espoir uzayi Kigali muri ekipe ya Kiyovu Sport iyo sezo kuri wowe yagenze neza wari uri hejuru umvagwa udizavinga kuva muri Espoir ukajya handi hisumbuyeho urebye icyo gihe buri mukinyi wese w'umupira agira period yaba uburi tineja ugifite imyaka 15 10 hari aba ababi harabo byorohera ugasanga umukinyi afite imyaka nka 17 16 ariko ari gukina ku rwego rwo hejuru ariko ngiye nabwo ariko byari bimeze ngiye it was a matter of time kugira ngo ngeze igihe runaka so ngiye muri Espoir aricyo gihe urebye cyageze neza so byari automatic ko nari maze kwiga nari maze gucya mu batoza banyigishije so rwari uburyo bwo kubishyira mu bikorwa nkabikora neza nabandi batoza bagenda banyongera ibindi babyongeramo icyo gihe mind yange biri open navuga ko nari ndi open to the game to the football game so navuga ngo iyo sizo yaje nanjye ndi mu gihe cyo gukina football ese kuki shuwa yawe ya mbere yo kuza Kigali yabaye muri Kiyovu Sport hari police hari Lyon Sport hari AS Kigali nta yindi yigeze gukontactinga muri izo ngizo ama kipe yara hari yaba Lyon Sport yara kontactinze yaba police they contacted me ariko buri ya Kiyovu my aunt Mr. Rwambibi nibo muzi nawe yari yigeze kuba umuyobozi muri Kiyovu he's married to my aunt so nkiri umwana nigeze yigeze kunzana muri academy ya Kiyovu numva ndayikunze ngenda nyikunda gahoro gahoro so icyo gihe Mr. Omar contacting akambwira ashaka kunzana muri Kiyovu so byari automatic numvaga ko ari equipe najyamo nkakoreramo my football career neza ni equipe usanzwe ukunda bitewe wenda nuko anti wawe nawe afite ahuriye nayo urebye kuba nge ubu ngubu nafata ko iyo uri professional footballer cyangwa ushaka gutera imbere ukunda akazi kurusha uko wakunda nubwo ubu ngubu bakujyana bakakubwiye ugiye gukina maybe in Russia or South Africa or anywhere wagera ugakunda akazi so kwanza nkunda akazi as football ikipe yose yari yo nyigiyemo nakina kubera ko nkunda akazi ariko na Kiyovu narayikundaga kubera ko nayibonyeho nkiri umwana mbona ba ko Jabir bari gukina neza numva ndabikunze ni ekipi igira abafana beza benshi bakwegera bakakubira iruhande ukumva muraro yabo nawe wayijyamo muri iyo rhythm ukumva ya wakiniramo yes Ali uvuye muri Espoir uje muri ekipe ya Kiyovu Sport collab yawe ya mbere muri ekipe nationale niba ntibeshya wayibonye ukire muri ekipe ya Espoir Antoine Hea abahamagaza muri benshi cyo gihe collab ya kabiri uyobona uri muri Kiyovu Sport hari cyo Kiyovu Sport yakongereye mu kugira ngo ubone collab ya kabiri Kiyovu ikintu cy'ambere nayishimira sinzi nuko nayishimira kabisa kuko mu bintu byinshi muri football kare yange nagezeho nabiboneye muri Kiyovu ni ekipe yo ku rwego rwo hejuru izana abatoza bari professional izana abatoza bari bafite ubwenge bwinshi mu bijyanye n'ibyo gutoza so baramfashije cyane so kuba narabonye amahirwe kujya muri Kiyovu gusangamo abatoza bazi ibyo batwigisha kandi bihuye n'ibyo abandi batoza batandukanye yaba bari ku rwego ruri international nabo batoza so nukuvuga ngo batumye mba exploited nkamenya ngo this is what I'm supposed to be doing for me to play good football ukiba selected ubwa mbere ntago wabashije kubona amahirwe yo kuba selectione mu bakinnyi 20 ariko bwa kabiri bwo wagiye gukina Sekafa wagiye muri Chan ali ukiba selected mu bakinnyi bazambuka bazurira indege bakajya muri Sekafa mugakomeza muri Chan ni iki kintu wiyumvishemo kuri wowe n'icyo abatoza bakubwiye icyo gihe iyo baguhamagaye ukumva n'abatoza bakugiriye icyizere cyo kujya muri iyo 20 man squad cyambere uhita wumva ko nawe wakwishimira bitewe n'imbaraga nyinshi uba warakoresheje yes ubwa mbere nabwo bamamagaye muri 20 man squad ariko nabwo nacitse intege narakomeje nkora cyane kuko umutoza yari yanganirije arambwira ubushobozi mfite ukuntu meze nibyo nakwiyongeraho so ngezeyo nsubiyeyo narabikoze neza
ni nayo havu ya mahirwe kugira ngo ngere muri Kiyovu sangama abatoza nabo bari international banyongera ibintu byiza mu buryo imikinire yanjye nayo yahise izamuka so byari ibintu bishimishije cyane kuba ushobora gukora n'imbaraga abantu bakabi recognizinga ali ukigera muri equipe nationale bwa mbere nuwe mukinyi wari uri hafi yawe cyane umukinyi wari uri hafi yanjye cyane navuga national team birimo abakinyi benshi ari abo dukina na mu ma club ugasanga muri abashuti mu buzima busanzwe ariko umukinyi Muhajiri Hakizimana yambaye hafi cyane nabwo navuga ngo yarafite experience nyinshi cyane yo kuvuga ngo ariko mu experience no yarafite muri cyo gihe yambaye hafi anyereka ko ibintu byose bishoboka amereza motivation ya yaramfashije cyane ubuheruka muri groupe ya equipe nationale ni inde wasetsaga abandi kubarusha mwese eh umuntu wadutsetsaga cyane urebye ngewe byabaga ari Imran yowamwegeraga kabisa yaragusetsaga umukishima ukumva nawe uri free uri kumwe nabandi ariko akabona icyo gihe yari captain wacu bakame we nibisanzwe namwe muramuzi we kugusetsa ni ibintu byoroshye amotiva abakinyi akaba abashasha akaba motiva akabasetsa ukumva nakwiheba wagira ukumva uri free ya ali myugaro mumaze gukina na kugeza amagingo aya ngaya kumva ni myugariro mukina na watekanye wowe wumva uri utuje ninde Oh ni benshi Kiyovu ifite ba myugariro beza nkuko ubivuze iyo ndi gukinana nabo yaba Fisto yaba Derrick yaba Tubane yaba ndi abo turi kumwe mba numva ntuje ariko hari umu defender witwa Jacques kina muri espoir ngira ngo ubu ngubu uriya numusore mugufi bwa mbere nkimubona avuze se uyu nguyu tuzakina na gute ariko numuntu guhereza ikizere numuntu nakiye nawe ngatuza ngumva ndatuje byahatari ngumva nta kibazo nagira ariko n'abakiyovu nabo turi gukenana nabo yaba Fiston yaba Derrick iyo turi mu kibuga kabisa uba wumva uri comfortable wumva nakosa bagukosora nyine kese uko zikosa nkuko nawe bakosora ali mu myaka umaze ukina kandi uracyari muri carrière yo gukina hari abatoza bari bagusaba nko kuri recruitment kuko bijya bivugwa ko abatoza bashobora kuba bakabakinyiza recruitment cyangwa abayobozi byari byakubaho nge icyo navuga kuri iyo nanjye ndabyumva ariko amahirwe nagize nuko nkuko nabikubwiye no gukinira amakipe kinga Kiyovu nabwo yaba yarazanye umutoza ngo usange ngo yajya ngo gusaba umukinyi sign on fee kuko nawe abari umutoza uri professional so nagira ngo niyo mahirwe nagize nabwo nigeze njya mu makipe afite abatoza bateye gutyo mu buryo wasanga yakubwiye ati imereza kimeze iki so na muntu wari wansaba sign on fee yaba match bonus yabiki na mutoza kabisa ahubwo mba ni njyewe sometimes ubabwira ko cyawahe wabigenje gutya na gutya ya kuko na abantu bari professional cyane ali ukibona umwanya wo gukina muri equipe nationale ali bamubwiye iki waganire n'abatoza waganire na he waganire na mashami ni iki bakubwiye mbere yuko ujya mu kibuga ubwa mbere njamo umuntu wa mahirwe yari na Mr. Anton He ari kumwe yafashemo na mashami hamwe na mutoza w'abazamu ikintu cya mbere bakubwira niko ugiye gukinira ikipe y'igihugu ni ikipe iba ifite abakinyi benshi bakumvisha ko you have to fight for your country nkuko umuntu wese yagiye ku rugamba rwanira igihugu kuna bigenza ariko icya the most important cyo bakubwira nuko bagushyiramo confidence bakakumvisha ko kuba warahamagwe bakugira icyizere nuko ushoboye kandi ni ibintu byiza kuko match yange ya mbere nagiye gukina baranyujije ko I'm a very good player uko nanjye nari sanswe meze babanyubisha ko I have to do everything urebye nabagenzi baba kuri ku ruhande batuma akazi koroha mu kagafatanya bikagenda neza ali uri gukora iki kugira ngo reko agaruka muri group ya equipe nationale kugiti cyawe kugiti cyanjye icyo navuga ni gukora cyane nk'ibisanzwe national team ni equipe bifite abakinyi benshi beza mu gihugu habarimo abakinyi benshi beza ariko
ikituma dutandukana kanaka bamuhamagara kanaka abantu ntabwo ari kuvuga ngo uyu nguyu ngo ni ya papa we cyangwa ngo ni ya no ni waka ni working hard so nugukora gukoresha imbaraga cyane kumva icyo abatoza ba kuri club bakubwira kuko urebye abatoza ba club bagira uruhare rwinshi kuri twebwe kugira ngo tujye gukina mu national team kuko babazi ibyo bari kutoza so nugukora cyane nukumvira abatoza nakindi mu myaka maso ukina umupira w'amaguru hari igihe kigeze kugera ukumva wawureka mu myaka maze ndi gukina nabwo icyo gitekerezo cyari cyaza nkumva nareka football kuko igihe na challenge ndagira kuko urebye njyewe igihe maze mu kibuga yes shobora gukina match bakadutsinda ibitego bibiri ibitego bitatu kimwe ukumvura babaye nk'umu sportif ariko kenshi na kenshi igihe ndi gukinamo nabwo ndagira icyo kibazo kuko ndi mu bihe byiza mba ni mu ikipe iri gutsinda tuba twitwara neza ntabwo tuba turi nk'abanyuma ngo maybe we are fighting relegation umva ukitse intege no so mba ndi muri enjoy niko nabyitse so yeah Ali yudakina umupira w'amaguru ubu kina iki boxing nari kuba umu boxer kuko ndabikunda cyane nkunda kuwakinga amagame ya boxing niyo ndi mu free time yanjye I do boxing a lot ndabikunda ngira ngo iyo nakina football I would be a boxer ya muri Kiyovu Sport n'icyo wavuga umaze kugeraho umaze kwiyungura mu buryo bw'imikinire mu buryo bw'amafaranga mu buryo bw'imikinire nagira navuga ko Kiyovu ni ikipe ikwigisha fighting spirit kwigisha gukorana n'imbaraga igukuramo ikintu cyo kubaruza kuko Kiyovu abayovu nkuko bazi ntabwo wakubitswa make ebyiri eshatu ngo ha mutoza baramwirukana mukinyi bakaguhagarika ntabwo haburamo ikintu so nawe mu buzima busanzwe Kiyovu yanyigishije not to be a loser you have to always win you have to always fight to be a winner then mu bintu bisanzwe by'ubuzima nkanjye Kiyovu of course ni ekipe ishobora kuguhere kugenera nk'ikintu kikagufasha yaba mu mafaranga yaba mu kumushahara yaba muri bonus so ya urebye yamfashije mu bintu byinshi cyane cyane mu kwiyubaka nk'umuntu usanzwe ari dusoza abakinnyi beza magingo ya wakinanye na benshi ariko abo wa mentioninga beza mumaze gukinana nibande unatubwira abatoza ushimira sofa bagufashije kugeza ubu ngubu mbanje kubatoza nashimira abatoza benshi bagiye banoza ndi umwana ndi umuntu mukuru ariko hari Jimmy Ndayizeye wanoje muri Espoir ndamushimira cyane akaba Kasa ndamushimira cyane Coach Ali ubu ngubu urimo gutoza muri Rayon Sports ndamushimira cyane n'abantu bagiye bagira uruhare rwinshi kuri njyewe gukina then Coach Jabir Coach Ruremesha n'abatoza beza cyane nibo bantu navuga ko kubwira ikintu ukakibona directly yaba uri gukora ikosa bakakubwira iyo ni ikosa ucyanga kumva muri match direct ukahita uryumva niba uri gukina neza bakakumvisha ibintu uri gukora ni byiza ukagera muri match ugasanga match iroroshe ko n'abantu babinyuzemo n'abantu bafitemo experience then mu bakinyi oh ni benshi benshi n'abashuti banje yaba ngo turi gukinana nabo ariko uwo navuga wa my experience nabwo twakinyeye cyane ariko muhagiri buriya byarangoraga kugira ngo mu facing nari bazaga se what am I going to do what is he going to do ko twarabashuti twarabanaga turi he's like my brother I'm like his brother dusangira everything so twakinyeye match imwe ngira ngo final ya Peace Cup Espoir APR kumumakinga bawumva se wamukorera iki cyangwa yagukorera iki ariko ibyo ngibyo ni kubera abari y'ubundi mubishyira ku ruhande mugakina as professionals